Hello. Police. La police. Ndagusuhuje wowe udukurikiye muri aka kanya aho uherereye hose uri mu Rwanda cyangwa se uri hanze y'u Rwanda. Aha ni mu kigo cy'amashuri mu gihugu cya Zambia aho abana bazindutse bambaye imyambaro y'ibintu y'imyuga bashaka kuzakora niba abantu bakuru. Mwabyiboneye aha turimo turafotora abana bifuza kuzaba abadokiteri. Urabona utwana twambaye imyenda twifuza kuzaba abadokiteri. Iyi ni imyambaro abadokiteri bambara mu bihugu byose haba mu Rwanda cyangwa hanze y'u Rwanda. Mwabyibone hari utuntu bambaye mu josi baba bapimisha, sindamenya icyo bishatse dusatse gusobanura, ariko ibi bikoresho bambaye mu josi cyangwa se ibikoresho bigaragara mu myambaro yabo babikoresha iyo bari kuvura abantu. Babwira yuko hano harimo imyuga itandukanye, harimo abazaba abaganga, harimo abazaba abadogiteri, harimo abazaba aba injiniya, harimo abazaba abapilote, harimo abifuza kuzaba abo twakwita abarimu cyangwa se abateachers. Ni imyuga itandukanye muri make. Ibi bintu byantangaje kubona abana bambara imyambaro y'imyuga bifuza kuzaba, ariko sindabibona mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Mbibonye ahangaha gusa muri iki gihugu cya Zambia. Ndashaka kujya ngo mbereke uko imyigire yabo mu bindi bihugu bambara. Niyo mpamvu nafashe uyu mwanya nkaza gusura aba bana kugira ngo nereke ibindi bihugu itandukaniro riri mu burezi. Ndatekereza ko umwana atangiye ikiburamwaka garidienne atekereza ati nge nzaba dogiteri, agakura azi ko ari cyo kinaziga. Ntekereza ko byamufasha mu rugendo rwe rw'ishuri, ndetse ibyo yifuza akazabigeraho kuko aba yarabitekereje akiri mutoya. Nabiboneye abana baraberewe, baraberewe cyane. Ubu turimo turafotora abana bifuza kuzaba abanasi n'abadokiteri. Turimo turabereka igikorwa abana bakoze bifuza kuzaba abadokiteri n'abanasi. Uyu ni umwuga aba bana bifuza kuzakora kera niba bamaze kurangiza amashuri yabo. Duherereye mu gihugu cya Zambia. Iri ni itandukaniro mu burezi bwo muri Zambia, aho umwana atangira ikiburamwaka yarateguye icyo azaba, icyo azigira mu buzima bwe. Sindabibona mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Saying hi, concentrate, look at me and say hi. Hello. Hi. Leandro, look at me. Hello.
Thank you.